Intsinzi mubonye ku ikipe yindi ya kabiri ikomeye, Polisi. Igice cya mbere ikipe mwadominye, biragaragara ko vraiment possession bari muyifite. Igice cya kabiri twaje kubona Polisi igira possession, baza no gukora comeback bishyura igitego, ariko birangiye mutsinze. Niki ubona mukesha iyi ntsinzi? Bon, icyo nagushimira, icya mbere navuga ni ukumushimira, félicitations kuri félicitations nka merci. Ikindi nakubwira, urabona match y'uyu munsi, urabona ko ni match nari nahari abakinnyi basa nkaho batabanza mu kibuga, défense yose, umuzamu, ni abana bakina, navuga nka Kamanzi, uriya mwana Cedric watsinze igitego. Ni ikipe basa nkaho ari iya kabiri dutangije, kandi bakinaga, urabona ko bakina neza, umukino wacu ubona ko babirimo neza, ariko mu gice cya, urabona ko iminota 45 yarangiye basa nkaho barushye, kandi nibo barenganya. Umwaka wabo wa mbere muri shampiyona, match ya mbere, bari bamaze iminsi badakina. Hanyuma rero muri deuxième mi-temps twaje gusimbura, dusimbuye babandi kugira ngo bafate rythme byatugoye. Noneho mbasaba ngo babe biregroupa hagati, tujye two turécupéra, twatake na contre-attaque, kandi twabashije kubigeraho. N'abandi bakinnyi bagiye bajyamo bafite expérience, basanzwe bakina, baradufasha. Gusa muri uko gusubira inyuma baje kudutsinda igitego, ariko dukomeza dukina wa mukino wacu nyine, tuza gutsinda n'igitego ku munota wa nyuma. Kandi wabonaga ko uretse ko na possession bayikoraga, ariko bayikoraga muri zone yabo, ku buryo muri zone yacu navuga ko nta danger yari irimo ikomeye. Gusa nanone ndarangiza mbashimira abahungu ibyo barimo kunyereka. Nidukomeza gutya, nibaza ko shampiyona tuzayikina neza. Kuri aba bana, cyane cyane bo bahangoma Matyazo n'abandi bashyashya, impression baguhaye ni iyihe mu gice cya mbere kuko bakinnye? N'icyo wababonyemo? Biranshimishije cyane kuko nageze hano, ubundi Mukura ni ikipe yagiye ibaho, identité yaho harimo gukina abana b'abanyabutare b'i Butare hano i Huye, ariko naje nsanga ngira ngo ahari abana bari basigaye ngira ngo ntabo. Ndagerageza, ndavuga nti abahanga bahari bake, nzagerageza kubankatira mbazamure gahoro gahoro. Umwaka wa mbere nzi ko bizabagora gukina, ariko uwa kabiri nzi ko bazakina. Urabona nk'uyu mwana, ngira ngo ni Kamanzi wa Cuma Munyaneza, byanshimishije cyane kubona ngera hano ugasanga umwana w'umukinnyi twakinanye, w'umukinnyi natoje, arakina umupira. Urumva ko byanshimishije no kumutoza nanjye ubwanjye, urumva ko nshyiramo ibishoboka byose kugira ngo azakine. Gusa byanshimishije kubera ko ni umwana ubona afite avenir. Nibaza ko nidukomeza gutya, abana bihuye nabo bakabona bagenzi babo bakina, bizabarushaho gukunda Mukura kandi no kuyitabira. Hanyuma tuzagerageza no gushaka, nibwo nabibasabye, ikipe yindi ya B ya Mukura kugira ngo bakomeze baza gahoro gahoro, ku buryo umwaka utaha twajya tugura abanyamahanga bakeya dukoresheje abakinnyi bacu. Coach, utsinze Rayon Sport, utsinze Polisi, ni statement Mukura ikose ko iri ku gikombe, cyangwa tube dutegereje? Oya, Haracyari kare. Haracyari kare, haracyari kare. Match ya shampiyona itandukanye na match ya gicuti, ari ibintu bibiri bitandukanye. Gusa birampa icyizere ko nzaba mfite ekipe nziza, kandi n'abakunzi ba Mukura ndibaza ko bazaba bafite, nabo barabona ko bafite ikipe nziza. Igisigaye gusa ni uko abayobozi batwegera, bakafasha abakinnyi babo, bakabaha ibyabo ku gihe, n'abafana bakazaza kudushyigikira. Nyagasani nadufasha Covid ikarangira, bakagaruka ku kibuga, ubundi natwe turibaza ko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tubashimishe. Murakoze. Coach. Coach, haba hari indi mikino ya gishuti?